Nyagasani Yesu nabane namwe. Inkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu aravuga ati, ingoma y'Imana imeze ite? Nayigereranya n'iki? Imeze nk'akabuto ka sinapisi umuntu yagiye gutera mu mutima we, mu murima we, karakura kava igiti, maze inyoni zo mu kirere ziza kwarika mu mashami yacyo. Arongera ati, ingoma y'Imana nayigereranya n'iki? Imeze nk'umusemburo umugore yavanze n'inshuro eshatu zifu kugeza igihe byose bitutumbiye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Roho w'Imana ngwino. Ngwino hafi yacu, ubuzima bwacu, udutere imbaraga, dutsinde umushukanyi roho. Bakitswa abantu dusangiye kwemera Yesu Kristo akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Ngiye kugaruka kuri ya nyigisho yo kwigisha abana kumva. Kuko ni ngombwa cyane, imyumvire ni ngombwa mu myemerere yacu. Wa muntu watwigishije ko kenshi twigisha abana kuvuga, tukabigisha n'ibindi byinshi kugenda n'ibindi byinshi, ariko ntitubigishe kumva. Kuko iyo umuntu adafashe umwanya ngo yumve mugenzi we, yumve n'abandi, buriya n'Imana ntabwo tuyumva. Turaza tukaririmba, tukasenga, ukavuga, ugasaba, ariko ntufate umwanya wo kumva. Ari nayo mpamvu imyumvire yacu iri hasi. Iri somo rya mbere Pawulo ntumwa yandikiye Abanyayefezi, iyo dutegura abageni turanibereka, tukabibabwira, tukavuga ati dore isomo kuva kera ryafashije abakristu, ryafashije ingo z'abakristu kumva umuhamagaro wabo. Ariko muri ibi bihe abantu bafite imyumvire itameze neza ku byerekeye uburinganire, uburinganire nabwo si bubi, ntabwo tubwanze, ariko ababyumvise nabi iyo bumvise iri somo barisaza. Ati aho bavuga ati umugabo agenga umugore we, ati ntibishoboka, ati njyewe nta wundi ushobora kungenga, ntibishoboka, ati ibyo ntabwo bihuye n'uburinganire. Ubwo Pawulo intumwa nawe yari yasasiye amagambo yari agiye kuvuga, ati bavandimwe, mujye mworoherana kubera igitinyiro mufitiye Kristo. Mworoherane kubera igitinyiro mufitiye Kristo. Atari Kristo uri hagati yacu, buri wese yagenda hutaza mugenzi we, ashaka umwanya wa mbere, ashaka igitinyiro n'icyubahiro. Ariko kuko Kristo twese yashatse ko tubana nk'abavandimwe, ngomba kukubaha nanjye, ngakora uko nshoboye kugira ngo numve ibyo umbwira n'ibyo utambwiye, ariko wifuza ko ngukorera. Iyo uhuye n'undi ushaka kugira ngo abashaka kugira ngo umwubahe nawe akubahe, noneho abagiye kubana, abagiye kunga ubumwe mu isakaramentu ryo gushyingirwa, bumva ko
bafite umushinga muremure kandi bagomba kujyana. Abagore borohera abagabo babo nk'aho babigirira nyagasani. Hari abavuga ngo ubundi busanzwe rimwe guteranya rimwe ni kabiri, niko niyo mibare twese twize. Ariko kubashakanye, iyo Yesu Kristo ari hagati, umugabo n'umugore, Yesu Kristo ari hagati, baragenda bakawumwe. Ariko iyo atari hagati ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Nacyo gituma abantu benshi ririya sakramenti ryo gushyingirwa barihabwa, ubona ntibigire icyo bibamarira, kuko batabyumvise nk'umuhamagaro, batabyumvise ko ari nyagasani ubahamagarira gushinga urugo no kubaka umubiri umwe, kubaka kiliziya imwe, kuba ingingo za kiliziya. Ati umugabo niwe mutwe. Ariko noneho no mu Kinyarwanda bavuga ko umugore ari umutima. Kuba umutwe n'umutima hari ugize kutwigisha nabwo akantu gashimishije. Ati iyo umutima wahagaze umuntu arapfa. Iyo umugore nyine atakiri umugore mu rugo, iyo imyumvire yageze hasi, urwo rugo ruba rwapfuye. Ariko iyo umuntu arwaye mu mutwe, bamujyana mu cyizere cyangwa se indera, bakarwaza rwaza. Ariko umutima uhagaze, urugo ruba rwapfuye. Nta pfunwe rero biteye kumva ko umugore ayoborwa n'umugabo we, ko umugabo ayobora urugo. Ntacyo bibangamiye, ntaho bibangamiye rwose uburinganire na gatoya. Ahubwo iyo mu rugo habayeho iyo mitwe ibiri ishyamiranye ku gihimba kimwe, nibyo bibaye noneho ikinyamaswa cya monstre. Niho binapfira akenshi. Niho umugabo yemeye kuba umutwe koko, agapanga akayobora, n'umugore akemera kuba umutima w'urugo rwose. Noneho n'abana twese tukaba umubiri umwe utari kinyamaswa, utari cya monstre. Koko rero umugabo agenga umugore we nk'uko Kristo agenga kiliziya, akanayibera umutwe ukiza umubiri wose. Nk'uko rero kiliziya yumvira Kristo, bityo n'abagore nibajye bumvira abagabo babo muri byose. Ubukumvira nk'uko nababwiraga, kumva neza, kumvira mugenzi wawe, buri wese ni inshingano. Ntabwo ari abagore gusa bagomba kumvira, n'abagabo bagomba kumvira, n'abana bakumvira. Twese twaratojwe koko kumva neza, kumvira. Buri wese afata umwanya wo kumva mugenzi we, noneho tukubaka kiliziya imwe, tukubaka uwo mubiri umwe, tukaba ingingo koko za Kristo. Aha Pawulo ni umwe avuga ati bagabo nimukunda abagore banyu, n'abagore bagomba gukunda abagabo babo. Ntabwo ari umugabo wenyine ugomba gukunda, oya, nk'uko atari umugore wenyine ugomba kumvira. N'urukundo rwacu twese, abana bagomba gukunda ababyeyi, n'ababyeyi bagakunda abana. Ariko noneho ubwo Pawulo intumwa kuvuga aya magambo, hari abagomba kubimburira abandi, kuyobora urugo. Ubwo ubuyobozi ni ubw'umugabo nyine, uwumvira ucisha bugufi kugira ngo noneho bishoboke. Pawulo intumwa, buri wese agomba gucisha bugufi, ariko noneho ubwo Pawulo intumwa ashatse ko umugore aba ari we byubakirwaho, n'urukundo mu rugo narwo rwubakirwe ku mugabo. N'abandi bose bagomba gukunda, ariko noneho umugabo witangira urugo rwe, uzi guteganyiriza urugo rwe, uwo mugabo uzi kumenyera urugo rwe, nawe akaba ari we ubimburira abandi. Kandi ibyo byose tubikorera nyagasani. Muri ibi bihe rero mwese murabizi ko uyu muhamagaro uri mu kibazo gikomeye cyane,
harimo crise ikomeye cyane abari mu butane ni benshi murabizi aho banye nabi murabazi turabafite iwacu abatumva uyu muhamagaro nabo ni benshi batumva uyu muhamagaro ni benshi batumva ko ari umuhamagaro aha Paul ntumuvuga ati rwose kubyumva nta kundi ati niyobera rikomeye ariyo mpamvu umugabo azasiga se na nyina akifatanya n'umugore we bakaba umubiri umwe rimwe guteranya na rimwe ni kabiri ubusanzwe umubiri ari sanzwe ariko iyo Yesu Kristo ari hagati bakora umubiri umwe iyo batari hagati bikaba umwaku bikaba ikindi iryo bera rero rirakomeye ariyo mpamvu dusaba abageni gusenga gupfukama cyakora ibyo mbivuze nzirikana Kristu na Kiliziya kuko rero namwe buri mugabo nakunde umugore we nk'uko yikunda n'umugore yubahe umugabo we nk'uko Kristu yabidusabye.